Izina ryanjye, izina ryawe. Ese waba ufite irihe zina? Umwanya n'uyu kugira ngo umenye ubusobanuro bw'izina ryawe ndetse umenye ibikuranga bitewe n'izina ufite. Ibikuranga ndavuga imico cyangwa imyitwarire. Njye wumva ni Isingizwe Edith. Muhaye ikaze. Izina Aline. Aline ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikomoka mu rurimi rw'Ikidage, rikaba risobanura umunyacyubahiro. Uko ntazamubura kuko turi kumwe iteka. Dore bimwe mu biranga abantu bafite iri zina. Aline ni umukobwa urangwa no kwihangana mu buzima bwe, areba neza, ni umunyakuri, agira amatsiko kandi aritanga. Akunda umuryango we akawitaho kandi aba yumva yakorana n'abandi bagashima ibyo akora. Aline ni umuntu ukunda gutembera ahantu nyaburanga. Ni umuntu utagorana, wumva ibintu vuba, uhora afite icyerekezo n'intumbero by'aho yifuza kugera. Ni umunyembaraga, ubona ibintu mu buryo bwiza kandi ugira umwete mu byo akora byose. Ni umuntu byoroshye guhindura kandi utajya gucika intege. Akunda kwigenga no kuba mu mwanya utuma yisanzura, akavuga kandi agakora icyo ashaka cyose. Ahorana imigambi yo gutera imbere no gushakisha amafaranga mu buzima bwe. Aline ntiyihanganira abanebwe kuko aba yumva yakora cyane. Ntabwo akunda abantu bamutesha umutwe, iyo arakaye bimara igihe kirekire cyane ngo bimushiremo. Agaragaza amarangamutima ye, ntacyo biba bimubwiye kuba yagaragaza ko ababaye cyangwa yishimye. Ahora arangwa no kwicuza iyo yagize ibitagenda neza mu buryo yifuzaga. Ngibyo ibiranga abantu bafite iri zina.